guhuza igitsina bwa mbere ku bakobwa. Igihe kiba kigera umukobwa agakura akaba inkumi, akaza kumva ashatse guhuza igitsina. Iyo icyo gihe kigeze, mbese umukobwa yabyitwaramo ate? Bimwe mu bibazo abakobwa bajya bibaza mbere yo guhuza igitsina bwa mbere: ese ndabikunda? Ese ndi bubabare? Ese nanjye nshobora gushimisha inshuti yanjye? Mbese uyu muntu ugiye kubikorana bwa mbere niwe nyawe n'ukuri koko, ndamwizeye? Ibyo ni imwe mu bibazo abakobwa bibaza mbere yo gukora imibonano mpuzabitsina ku nshuro ya mbere. Mu by'ukuri rero, inshuro za mbere ntabwo zibukwa neza mu buzima. Abakobwa benshi bemeza ko inshuro za mbere ziryanaho gatoya ndetse zinababaza. Iyo umaze kumenyera, nibwo utangira kumva no kumenya neza ibyiza byo guhuza igitsina. Uburyo bwo kwitegura guhuza igitsina bwa mbere iyo uri umukobwa: icya mbere ugomba gutekerezaho ni umuntu muri kumwe. Iyo nshuti muba mugiye gukorana imibonano mpuzabitsina ugomba kuba uyikunda nayo igukunda bihagije. Abakobwa benshi bahubukira mu mibonano mpuzabitsina bataritegura neza, kubera ko inshuti zabo zibirukansa cyane, cyangwa hari ibyo zabimereye nk'amafaranga n'ibindi. Niba umuhungu adashobora gutegereza igihe wumva witeguye kugira ngo mubikore, mureke nta cyo bakumariye, nta mpamvu yo kubikora nyuma ukazicuza. Dore rero bimwe mu bibazo ushobora kwibaza: mbese mufitiye icyizere? Ubuse nyuma yaho tuzagumana cyangwa zigendera? Aho sinaba nihuse guhuza nawe igitsina? Burya niwumva utabyiyumvamo uzabyihorere. Si ngombwa kuryamana n'umuntu uba uri bubyuke akwivuga ibigwi mu nshuti ze ngo nyirakanaka namuhamije, kandi wowe nta nyungu ubifitemo usibye kugutesha icyubahiro, kandi abasore nk'abo baragwiriye. Ikintu gikomeye ugomba kumenya ni uko ugomba kwirinda ingaruka wavana mu guhuza igitsina n'undi muntu. Waba wirinda gusama cyangwa wirinda indwara zituruka ku mibonano mpuzabitsina, ugomba kwirinda bihagije. Ugomba gukoresha agakingirizo uko byagenda kose. Hari abasore rero badakunze gukoresha udukingirizo, bakanagusobanurira muri aya magambo impamvu badakoresha agakingirizo: wapiwana kapote ituma ntashyukwa neza, kapote ni feke ituma umuntu atumva uburyohe, ewana aho nagiye kuzigura nasanze zashize. Ntibakakubeshye, udukingirizo tugurishwa ahantu henshi, haba mu mabutike cyangwa muri za farumasi. Nawe ushobora kukigurira, ukajya ukitwaza. Bakobwa rero, nababwira iki? Nimwitonde mubyirukane umuco n'ubwitonzi bwa Kinyarwanda.